Turongera turabasuhuje, inshuti bavandimwe, bakunzi ba Nzuri Business Group Limited. Reka twizere ko mukomeje kugubwa neza aho muherereye hirya no hino ku isi, nk'uko duhora tubibifuriza, kandi muhahe muronke. Niko kandi tubibutsa gukanda subscribe. Kanda subscribe wowe utarabikora, ukande ku kazogera, ukore share kugira ngo tujye dukomeza kubana nawe n'inshuti zawe umunsi ku wundi, gatanu kuri gatanu. Yes, niko kandi mutumenyereye yuko tubagezaho imitungo itimukanwa, yaba igurishwa cyangwa se ikodeshwa, ndetse tukabasha no kumanaginga imitungo yanyu aho iri hose, tukabafasha kuyibyaza umusaruro no kuyishakira abakiriya, tugakorana neza cyane ndetse ariko tubadekarara n'imisoro n'ibindi n'ibindi na za maintenance, byose byose tukabasha kubibakorera neza cyane. Nk'uko rero muri kubireba hano, turi kubereka inzu ebyiri. Ni inzu ebyiri twakwita ko ari nk'ama annexe. Ni inzu ntoya z'abajene zo gukodesha, abajene mariés cyangwa se umuntu ukiri umusore cyangwa inkumi utaragira umuryango. Izi nzu zikaba ziri ahantu heza cyane, nta handi, ni hano mu mujyi wa Kigali katikati, hano mu Kiyovu, mu Kiyovu rwose kuri kaburimbo neza neza neza. Niho izi nzu ziri, hafi ya RURA. Izi nzu zikaba zikodeshwa, ni inzu rero zikodeshwa kandi amafaranga make cyane, make cyane. Ushobora gukodesha imwe muri zo ukayiberamo, kubera ko buri yose ifite ibyumba bibiri byiza binini byo kuryamamo, ikagira douche na toilette, ikagira cuisine nziza yo mu nzu ndetse na salon, hanyuma ikagira n'agakari kayo. Izi nzu rero zikaba ziri ku muhanda kuri kaburimbo, iyi kaburimbo nshya yo hafi ya RURA, kandi zikaba ziri rwose mu gipangu cyinjiramo imodoka, ndetse zikaba ziri mu gipangu kitarimo akajagari. Ba bandi cyangwa se abantu benshi dukunda kuba ahantu hatari mu kavuyo, hataba abantu benshi, mbese ahantu hafite sécurité, ahantu hafite umutekano, ahantu hatuje. Izi nzu rero ziri mu gipangu, ari inzu ebyiri, ari inzu ebyiri rwose cyinjiramo imodoka. Ufite imodoka yawe uyirazamo nta kibazo, ndetse buri nzu ikagira ibyumba bibiri, douche na toilette, salon na cuisine nziza yo mu nzu. Izi nzu rero zirakodeshwa, buri yose ikodeshwa amafaranga 250,000 byonyine, amafaranga 250,000 gusa. Ubundi zakodeshwaga 300,000, ariko ubu ngubu amafaranga twayakubise hasi cyane. 250,000 uje neza boss arayafata rwose. Ngwino ukodeshe hafi y'akazi, aho ushobora kujya mu kazi n'amaguru. Ni nako kandi tubibutsa yuko mudusura kuri www.nzuri.rw, hanyuma noneho ukaba ushobora kuhabonera inzu ukodesha cyangwa ugura, ukivuganira na nyirayo ku mafaranga 5,000 gusa, hanyuma mugahura mukagura cyangwa se mugakodesha nta mukomisiyoneri, utanze 5,000 gusa. Niko kandi nawe wowe ushaka kugurisha umutungo wawe cyangwa ushaka umukiriya uwukodesha, ushobora guca n'ubundi nawe kuri website yacu www.nzuri.rw, ugashyiraho amashusho, détails zose z'umutungo wawe, noneho warangiza ukauploadingaho inzu yawe cyangwa ikibanza cyawe cyangwa isambu, utanze 20,000 byonyine, noneho ukazabona umukiriya akwihamagariye, ukagurisha nta yindi komisiyo utanze, nta zindi dépenses uretse ibyo 20,000 byonyine. Ni karibu cyane rero iwacu muri Nzuri Business Group Limited. Umukiriya ni umwami. Kandi kuri iyo website, ubonye udashoboye kujyaho ngo ubone ibyo nkubwira, ushobora kuduhamagara kuri nimero zacu tukakuyobora, cyangwa se ukatwandikira kuri WhatsApp, nabyo biba biriho. Uburyo bwa support buba buriho, uratwandikira tukagusupportinga kandi byihuse. Wowe rero wishakira inzu nziza yo gukodesha y'insirimu, iyi nzu ntigucike. Ku byawe 250,000 iyi nzu rwose ukabasha kuyikodesha. Ni karibu cyane. Ushobora kuduhamagara kuri 0788486797, cyangwa se 0781330123. Si ibyo gusa rero, ushobora kudusanga ku zindi mbuga nkoranyambaga zacu: Instagram, Facebook page, Twitter cyangwa se X. Hose hose n'ubundi twitwa Nzuri Market. Ni nako tukwibutsa kujya kuri website yacu ukahabonera serivisi zo kugura no kugurisha nta komisiyo, ariyo www.nzuri.rw. Ni karibu cyane rero wowe ushaka kugura, wowe ushaka kugurisha, wowe ushaka ko tukumanagingira umutungo wawe. Gumya utugane, iwacu umukiriya ni umwami. Turabakunda cyane, ari nako twongera kukwibutsa gukanda subscribe wowe utarabikora, kugira ngo tujye tubana umunsi ku wundi, gatanu kuri gatanu. Iwacu umukiriya ni umwami. Ciao ciao.